uzongera utubwire turebe icyaha gihari ubona ikiki n'icy'ubusambanyi ese gusambana ni icyaha none si ushaka nyine umugore wawe ntabwo musambana uyu wose ni ukusambana ni ukubonana ni ukubonana ese ngiyo mbonanye n'uwo nkundana nawe hari icyaha mba nkoze uba ugikoze kuko ni mwasezeranye n'amategeko ni ukuvuga ngo muri 62 ujya kubatizwa ntabwo ibyaha byo gusambana byabagaho habagaho ibihe byaha habagaho ubujura n'ubu ngubu se ko bari bwatuzengereje ubujura nabwo burahari ariko ntabwo ari nka mbere ni ukuvuga ngo uburaya mbere ntabwo bwabahabaga washakaga umukobwa ukamushaka ukamukwa akaba umugore wawe cyane rwose umusambane mukajya mubonana mubonana muhe mukabonanira hehe rero mu rugo mu rugo mu buriri mu buriri icyo nacyo ni icyaha buriya no ntose gute icyaha ni mu kigunda gusa ntose ngiye ntabwo njya nsambana ubwo gusambana nicyo cyaha cyo mu kigunda ariko iyo aje kunsura mu rugo ntabwo mba nkoze icyaha kuko tuba tuboneye mu rugo ariko mba ntabwo ari uw'amategeko ntabwo ari uw'isezerano ese muze icyaha cy'ubusambanyi ni iki wabwira nk'abantu babikora cyangwa babijyamo cyangwa abahari ukababwira uti ntujye mwirinda gutya ni wowe butumwa waba wabwiza icyo nabaha bakwirinda ubusambanyi bakabwirinda ariko n'uwo byananira yakoreza iki yakoreza agakingirizo kuko imitima yacu ntabwo ihuje imitima nawe se sida urayivuga hiki nyine sida nyine niho mpamvu ashobora kunanira kuyihangana mbese yakoresha agakingirizo ariko n'ubundi abakoze icyaha cyo gusambana ni icyaha cyo kiba gihari n'upfukama dusenge rero n'abanze dusenge tukabasambana dusengere pe nk'uko uzi gusenga imana idufashe twese tugwa mu byaha imana iturinde kuko twese turi abanyabyaha ariko tubabarire twese tubabarire amina duturishe cyangwa tubireke oya tubyihorere ntiduturishe urugero rwiza rero sasa muze ye banyita seti bo bakwita nde njyewe banyita akanyarwanda sharire kanyarwanda sharire umugaturiko utari umurokore yego ndi umunyagaturika uri umunyagaturika sawa akaba ari kujya unywaho oya gute se umugenda gusize ndagiye